niyo mpamvu utabona umugabo kandi akamubwira ahantu ngo bamuzingiye ngo mu ishyamba giti cy'umunyinya akavuga ahantu bakamubwira ati wabuze urubyaro impamvu watinze kubyara wabuze ni ibingibi barakuzinze ariko ibyo byose kiba cyishe inyuma nuko hagomba kubaho ituro ryo kumusengera kandi ntabwo ari ituro iyo bavuze ituro wenda ugira ngo riba ryoroheje ndaza kubaho urugero muri umirwa wenda urugero rwa mbere ngira ngo hari umuntu muzi witwa Uwimana Florian wari uzwi ku izina rya Miravumba yari afite YouTube channel yitwa Busafi na bizasobanuka ntimuzize uwo nguwo yarafashwe arafungwa uwo nawe kubera ibi bintu nyine mucisha kuri YouTube namwe ndaza kubagenera ubutumwa muze kudufasha kuko muri mu bantu bamamaza ibi bintu ba mbere biriza y'igihugu ariko hari nibyo tutemera rero bajya gusinya iteko ry'abatinganyi tukavuga ati bibiri yivuga ibi bibiri yivuga ibi ariko reka da abanyamadini ahubwo bagiye kujya banabasezeranya muri za kiliziya no mu nsengero ko bigiye guhabwa umugisha dufite abantu batuyoboye mu nsengero mu makiliziya batari mu muhamagaro w'imana ugiye kumbwira ngo padiri ngo umubikira ngo ari umuhamagaro w'imana ndakwihanije umuhamagaro w'ibyeyi yarasenga kukumva ntiyahagarara gusenga yarahanuraga akavuga indimi ukumva izo ndimi niza ukumva waziri kodinga ahubwo se wowe wa mugabo we ngo urikavuza nduru ngo bizasobanuka ngo ibiki byose ugenda wihimbahimba amazina urwanya leta y'u Rwanda urwanya abakozi b'Imana bo mu Rwanda wageze kuri aposo minyoni urakubita ugeze kuri adepero urakubita ugeze kuri aposo gitwaza urakubita abakozi b'Imana benshi warahondaguye urahondanya wafashe imitwe urahondanya ubu ko wari washibeshye ngo mwene wanyu yarapfuye ejo wundi ba ribi gatangaza yuko afunze kubera ubwambuzi bunarenze kwitwa ubushukana kubera imitwe yagiye atekera abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga b'abadiaspora ababwira yuko ngo hari ibintu bitabye agiye kubitaburura mu mahanga ngo mugiye kubitaburura Kongo mugiye kubitaburura i Burundi mutaburura muri Kenya mutaburura Tanzania mugataburura za Bugesera za he n'ahandi kubera ubwambuzi bushukana burenze no kwitwa ubwambuzi bushukana reka tubashimire mwebwe mwese mudahwema kudukurikirana umunsi ku wundi iyi ni Ikaze TV Rwanda turabasuhuje mwese rero aho muherereye hose ku isi yose abari mu Rwanda abari mu bihugu bya East Africa mu Rwanda mu Bugande Tanzania Kenya mu Bugande Sudani y'Amajyepfo mu Burundi Congo mwese tubahaye ikaze ku Ikaze TV Rwanda urandika ijambo Ikaze TV hanyuma ukore subscribe ukore like na comment hanyuma ukomezanye natwe mu biganiro byacu bya buri munsi umunsi ku wundi kugira ngo twikomereze mu biganiro dukora buri munsi wowe udukurikiranye rero udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi tuguhaye ikaze ku bari mu bihugu bya Europe mu Burayi mu Bwongereza muri Canada Amerika Australia imigabane itandukanye y'isi yose muri za Asia mwese tubabwire ngo turabakunda muri abantu b'akamaro muri abantu b'ingenzi muri twebwe mufite agaciro kenshi kuri twebwe turabakiriye rero tubahaye ikaze dukomezanye muri iki ikiganiro tugiye kuganira rero ibintu bitandukanye hari ikiganiro nabonye umukozi w'Imana Apotre Gitwaza yavuze ati iyi Imana yakuzamuye ibintu byose bigikora yavugeze agira naho bavuga ngo za like like atwa tubwira ngo mukore subscribe like na comment hanyuma aravuga ati kubera iki musaba abantu like ati niba yakunze ikiganiro agakunda ibyo ukora nta mpamvu yo kuvuga ngo like ariko reka tuvuge dutya tuti Apotre Gitwaza ni umukozi w'Imana Apotre Gitwaza ni umushumba dukunda ni umushumba w'abantu ni umukozi w'Imana udasanzwe
ufite inyigisho zifite aho zikura abantu zomora inguma zikomora imitima y'abantu mwese rero reka tubabwire ngo tujye kugana kuri Apotre Gitwaza tuganire kuri Prophet Nyirire kuri Neste tugera kuri Apostle Mignoni tuganire nire kuri Nsengimana Elise hari ikiganiro yakoze tugira ngo turebere hamwe nacyo nibidukundira hanyuma Elise yaravuze ati ibyo byose ya Elise yaravuze ati abakozi b'Imana bo mu Rwanda benshi bafite ubwoba reka tubaze twumve ibyo yavuze kugira ngo tu abakozi b'Imana bo mu Rwanda uwejo umuntu uhamagawe na Yesu ntagagira ubwoba umuntu uhamagawe na Yesu ntabaho kubera ko hari abantu yishingikirizaho oya aho bagenda mukuri ku ijambo ry'Imana n'iryo rimuyobora rikamwerekana akwiriye kunyura rikamwereka ibyo agwiriye gukora agashyira ibintu ku murongo Imana ishimwe niyo mpamvu muri iki gihe hari ibyo leta ishyiraho amadini ati ndiyo bwana niteranya hari ibyo leta izana ijambo ry'Imana ritabyemera abanyamadini ati ndiyo bwana ndabyemera abanyamadini benshi dufite muri iki gihugu mvuze benshi simvuze bakeya bariho mu mwuka w'ubwoba kubera ko bari mu muhamagaro utari uw'Imana abantu bahamagawe n'Imana ntago bishingikiriza kuri politike y'isi ntahantu na hamwe uzasoma bibiliya uzasanga politike yigeze ishyigikira iyobokamana ahubwo politike yasenyaga iyobokamana cyangwa iyobokamana rigasenya politike muzabikurikirane amateka y'umwami Constantino n'umupapa wa mbere watowe i Roma muzakurikirana ibintu byabayeho na rimwe rero iyo bakamana rizima rizagira inkingi yubakiye kuri leta oya ntago mvuze ko tutagendera ku mahame n'amabwiriza yes uyu rero ni Bwana Nsengimana Elise umuvugabutumwa aragira ati amatorero n'amadini byo mu Rwanda menshi abayobozi b'amadini n'amatorero benshi bo mu Rwanda ati bagendera ku bwoba usanga ibyo bakora byose ari ibintu by'ubwoba gusa nta kuri kuba kubirimo ati yo leta ivuze baravuga ngo ndiyo bwana ndakumva nyakubahwa ndakumva nyakubahwa ndakumva nyakubahwa yego nyakubahwa ibikozwe nibyo ibikozwe nibyo abagira ati rero ntabwo bazi kujonjora icyatsi n'ururo ntabwo bazi kwihagararaho abanyamadini b'amatorero b'amadini n'amatorero mu Rwanda aragira ati ntibazi kwihitiramo bavuge batariki ibi bintu ntabwo bikwiye kujya muri gahunda ya leta ibi ntabwo ari gahunda ya leta atahubwo ibi nibyo mwiyobokamana ese koko nibyo reka tubaze turebe none se Bwana Elise bibiliya yavuga ngo nuko tugandukire abatuganza bibiliya yavuga ngo tugandukire abatuganza ngo kuko nta mutware utwara inkuta ubusa ngo kandi ubutegetsi bwose bwaturutse ku Mana aha hantu se iri jambo turigenze gute Bwana Elise bitewe nuko urabona ibyo byose uruhande rumwe ushobora kuvuga rumwe bishobora kuba byo urundi ruhande ariko ugasanga ntibere ibyo urumva icyo gihe iyo umuntu atabasha kwifatira icyemezo we ngaragaragariza umuntu ati agaragariza umuntu atari ko jyewe ndabona ibintu byagenda gutya nuvuga ngo icyo gihe rero umunyabubasha ufite ubushobozi agomba kumugira inama kubera iki se none nk'ubu urugero twatanga urugero nko muri 2018 leta yarebye isanga insengero zitujuje ibisabwa iravuga ati insengero zitujuje ibisabwa urusengero rwitwa urusengero ariko rurahirima urusengero rwitwa urusengero ntirugira parikingi urusengero rwitwa urusengero ntirufite tuwareti urusengero rwitwa urusengero ntabwo rufite igikarabiro aho abantu bakarabya bahurira tuvuge niba umuntu avuye mu bwiherero akeneye ahantu ahita akarabira nta bikarabiro bihari nta mazi yo gukaraba yari ahari so urumva rero icyo gihe ni gahunda za leta abanyamadini n'amatorero baba bagomba kugandukira keretse rimwe na rimwe hari ibyo madini n'amatorero ubwo babyita imiryango itegamiye kuri leta ishobora gutanga ibitekerezo ikavuga ati ariko turabona ahantu byagenda gutya turabona aha byagenda gutya rero buri gihe cyose iyo umuntu atakwereka ibitekerezo bye atakwereka icyerekezo cye wowe rero ufite ububasha wowe rero ushobora kumubwira uti ariko ndabona ibi bintu byagenda gutya ariko kandi si uko amatorero n'amadini yo mu Rwanda adafite ubushobozi bwo kuvuga cyangwa se kuba yakivugira ntabwo amatorero n'amadini amadini n'amatorero yo mu Rwanda ari ndiyo bwana nk'uko bivuga ahubwo nuko usanga rimwe na rimwe kudahuza kwayo usanga rero rimwe na rimwe ayo madini n'amatorero badahuje
benshi ntibahuza, bamwe baba mu maforamu, abandi baba munuze, ugasanga abandi ntibanagiyemo rimwe na rimwe, ariko kandi ugasanga ibyo bakora byose ntabwo biri kure cyane, ntabwo biri kure cyane y'imyumvire ya Leta. Bivuze iki rero? Icyo mbona jyewe, ibitekerezo uvuga 50% ni sawa, indi 50% ntabwo ari sawa. Ntabwo ari bandi yo bwana, kuko umuturage wese agomba kugandukira ubuyobozi, kandi ubuyobozi bwose buturuka ku Mana. Ahubwo aho twari tukwiye kureba ese koko imyemerere yo mu Rwanda bigenda bite? Nk'ubu urugero ushobora kutanga, mu Rwanda nta pastor, nta padiri usezeranya ku mukwe n'umugeni, ahubwo mu Rwanda bitwa abahesha b'imigisha, twitwa abahesha b'imigisha. Kubera yuko niyo dufashe amategeko, itegeko nshinga ry'Ubugande, Tanzania, za Kenya n'ahandi, usanga iyi itorero ryashingiye cyangwa idini iyo ryashingiye umukwe n'umugeni, Leta ntabwo ishingira, ahubwo Leta ihabwa kopi y'ubukwe bwa y'isezerano ry'ubukwe bwabaye. Hanyuma Leta igashyira muri arishizi yuko abo bantu basezeranye. Rero usanga rimwe na rimwe mu Rwanda twebwe ntabwo mu Rwanda nta mushumba, nta myemerere, nta dini, nta toro ry'imyemerere rigomba gusezeranya umukwe n'umugeni mu gihe batarava mu irangamimerere muri Leta sivile. Ibyo byose rero usanga biterwa n'itegeko nshinga. Itegeko nshinga icyo riteganya? Itegeko nshinga umwanya riba riteganya iki? Ese riteganya iki ku myemerere? Itegeko nshinga riteganya iki ku bantu bo mu myemerere, mu madini n'amatorero? Muri ubwo buryo rero na turebye tukajya kuri tukareba iki itegeko nshinga riteganya ko imyemerere, amadini n'amatorero, amadini n'amatorero n'abantu, amadini n'amatorero ni imyemerere ibarizwa mu kigo cy'igihugu cyitwa RGB, Rwanda Governance Board. Nduvuga ngo amadini n'amatorero, ama ONG, imipira, amakipe y'imipira, kwandikisha ibintu bimwe na bimwe, ndetse rimwe na rimwe n'ibitangazamakuru rimwe na rimwe bibarirwamo aho ngaho muri RGB. Harimo ibintu byinshi bibarirwamo. Rero si uko amadini n'amatorero usanga ari indyo bwana kuri Leta, ahubwo ni uko usanga itegeko nshinga cyangwa se itegeko ry'u Rwanda rivuga iki. Rero kandi Bibiliya ivuga ngo ni uko tugandukire abatuyobora, tugandukira abatware. Iyo umuntu atagandukiye umutware rero iteka, usanga ari muri za vurungano, ya myigaragambyo, ya bya biki rimwe na rimwe, ugasanga abantu barigaragambya. Kubera iki? Kubera yuko badafite amategeko abayobora. Ariko iyo abantu bafite amategeko abayobora, usanga ntacyo bitwaye. Iyo bafite amategeko bagenderaho, icyo gihe ni ukuvuga ngo baba bafite umurongo ntarengwa. Rero amadini n'amatorero yo mu Rwanda rwose agendera kuri gahunda nziza, kandi gahunda za Leta. Leta yubaha amatorero, yubaha imiryango itegamiye kuri Leta, n'imiryango itegamiye kuri Leta nayo ikagandukira Leta. Twongere twumve. Amabwiriza y'igihugu ariko hari n'ibyo tutemera. Rero bajya gusinya itegeko ry'abatinganyi tukavuga ati Bibiliya ivuga ibi, ariko reka da, abanyamadini ahubwo bagiye kujya banabasezeranya muri za kiliziya no mu nsengero ko bigiye guhabwa umugisha. Dufite abantu batuyoboye mu nsengero, mu makiliziya, batari mu muhamagaro w'Imana. Ugiye kumbwira ngo padiri ngo umubikira ngo ari umuhamagaro w'Imana? Ndakwihanije, umuhamagaro w'ibyeyi yarasengaga ukumva ntiyahagarara gusenga, yarahanuraga akavuga indimi ukumva izo ndimi niza ukumva wazirikodinga ukajya. Aha Elize arimo aravuga ati kera abantu bajyaga mu ndimi bagasenga, aho ntituremeranwa byari byo koko. Urumva Bibiliya iravuga ngo ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera, ubisoma abyitondere. Ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera, ubisoma abyitondere. Ayo ni amagambo dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice byaho 24 ku murongo waho wa 10 na
kane umurongo 24:14 umurongo wa 14 haravuga ngo kandi ubutumwa bwiza bwa bw'Imana buzigishwa mu isi yose ngo ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera kwiza kandi ubutumwa bwiza bwa bw'Imana buzigishwa mu isi yose ngo ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize ku murongo wa 15 akavuga ngo ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaza hera h'Imana ubisoma abyitondere ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaza hera h'Imana ubisoma abyitondere kubijyanye na Illuminati byo ibijyanye n'abatinganyi ibijyanye n'ibikingira ngo mu minsi yashize twese twabonye ibirango by'abatinganyi twarabyitegereje ndetse muri ADPR bwa muri ADPR gakinjiro barinjemo bazamura idarapo ry'ubutinganyi hangaherezeho ndaje twemeranwe rwose hanyuma bazamura idarapo ry'ubutinganyi nyuma umuvugizi wa ADPR aza kuvuga atariko ati ntabwo twari tubizi ntabwo tuzi niba ari darapo ry'abatinganyi ati gitambaro ibintu nk'ibyo ariko kandi ugasanga itorero ry'uyu munsi nibyo koko itorero ry'uyu munsi naryo rikeneye kubaho kandi muri uko kubaho rigomba kugendera ku mabwiriza n'amategeko bigenga imiryango itegamiye kuri leta rero urumva iyo byananiranye nk'ubu nko muri ADPR urabona hari igihe byananiranye baterana imijugujugu abapasitoro abakristo baterana imijugujugu ADPR baterana imijugujugu kugira ngo nyuma fendofe rero biza kurangira RGB ibeguje ibakujeho ku buyobozi kubera iki kubera yuko kumvikana byari byananiranye bivuze iki urumva aho niho rero leta izira igihe abakristo baze kumvikana igihe abashumba baze kumvikana mu byo bakorerwa mu miyoborere y'itorero mu bintu bakora mu ivugabutumwa ryabo bakananirwa kumvikana aho niho rero sasa bene aho ngaho niho leta iziramo kubera iki kubera ko umutekano w'abaturage umutekano w'abenegihugu ugiye guhungabana ba abenegihugu bagiye kubura uburenganzira bwabo ubusugire bwabo bugiye guhungabana aho rero niho leta izira Jesus sorry uza kugakura so aha rero ndagira ngo turebe ese koko ni ryari leta yivanga mu myemerere ni ryari leta iza mu myemerere bigenda bite leta iza mu myemerere mu madini n'amatorero byagenze gute leta iza mu myemerere kubera yuko hari itorero runaka rifitanye amakimbirane n'abakristo baryo hari abayobozi komite nyobozi y'itorero runaka ifitanye amakimbirane abakristo bakabigenderamo noneho ugasanga byarenze imiryango byarenze za foramu babarizwamo noneho byagera muri leta muri RGB aho niho usanga rero RGB yafashe icyemezo kubera yuko banze kumvikana ubwabo rero leta ntabwo yareberera amakimbirane leta ntiyareberera amakimbirane kandi bose ari abanyarwanda mbere yuko abantu bitwa idini mbere yuko abantu bitwa itorero mbere yuko abantu bitwa umuryango w'imyemerere ariko mbere ya byose ni abanyarwanda ubumwe bw'abanyarwanda rero nibwo bugomba kubanza kurindwa mbere yuko haza ibindi hagomba kubanza kurindwa ubusugire bw'abanyarwanda rero leta izira hehe leta iza cya gihe banze kumvikana banze ku komite nyobozi yanze kumvikana komite nyobozi banyuze mu nuze mu nama z'itorero mu karama gakemwe impaka mu itorero byarananiranye bagiye mu maforamu byarananiranye hanyuma bikazamuka bikagira rero hari n'urwego rw'igihugu rwitwa RIC ni urwego rw'igihugu rwibumbiyemo amadini n'amatorero ku rwego rw'igihugu RIC rero iyo byangiye aho ngaho rimwe na rimwe usanga byageze muri RGB Rwanda Governance Board kugira ngo bagire ibyo bakemura nibwira yuko ari ibyo ngibyo gusa bishobora kuba ahandi cyane ko ibyangombwa itorero ribikura muri leta ide amadini n'amatorero bakura ibyangombwa muri leta rero buriya iteka umuntu waguhaye ubushobozi ntushobora kuvuga ngo urigenga kandi hari umuntu waguhaye ubushobozi bwo kugira ngo witwe uriwe izina wa propose izina uraritanga iryo zina ntabwo ryemerewe gukora ridafite ibyangombwa uwaguhaye icyangombwa cyemeza rya zina rero uwo nguwo ni ugomba no kukugenzura rero Elize aho ngaho ndibwira yuko aho niho leta iziramo mu gihe idini cyangwa se itorero ryananiwe gukemura ibibazo by'abakristo ugasanga hajemo amatiku hajemo
intambara mivurungano umutekano muke aho ngaho rero leta niho izira naho ubundi nibwira ko leta ntabwo ijya yivanga mu bikorwa by'abatorero y'amadini n'amatorero leta ntabwo yivanga mu myemerere cyane ko imyemerere yo mu Rwanda ni myinshi urumva hari abasilamu abagatulika abadivantiste ADPR abangirikani amacaca atandukanye rero nibwira yuko ntabwo leta yivanga mu myemerere ahubwo leta ayishobora kuzira mu myemerere ni igihe habayeho ikibazo cy'umutekano muke mu idini cyangwa se mu itorero nibwira ko aho ngaho niho leta ishobora kuzira naho ibindi bindi ko ba leta ngo yakivanga nibwira ko nta handi leta yivangiramo yego ikindi imana niyo ibasha gutanga ubushobozi ku muntu runaka cyangwa se ku kintu runaka iyi imana yavuze ngo iki kibe ikibaho imana yavuze ngo iki kigomba kubaho ntabwo kigomba kubaho niyo wakihingamo niyo wagerageza gute niyo washakisha ibintu byose ibishoboka n'ibidashoboka hari ibintu bitakunda ariko igihe cyose imana yavuze ngo iki kibeho icyo kintu kigomba kubaho kubera yuko imana yagikonfirimye imana yacyemeje rero nibwira yuko ibyo byose nta kiba na kimwe imana itakizi yego twagiye twagiye hari akantu umukobwa w'umaseri anan wo muri Albania who was from Albania karaga ko bageje imyaka 19 karaga katolika she was a catholic girl at akundi imana cyane and she loved god aravuga ati sinzarongorwa ndashaka kuba umaseri and she said I'm not going to get married I want to be a nun agiye muri kuva she went in the car family yamubwiye ati ko warongowe mwana wacu and the family begged her to get married no ndumva ashaka gukorera imana and she said I just want to serve god bamushize muri kuva they put her in the car aje gusoma makuru and she read the news y'abantu barwaye ibibembe mu Buhinde of people who have leprosy in India ko babajugunya mu gace kitwa Calcutta that they are thrown into a place called Calcutta arabisomye She read imiryango yarabataye families have left them imiryango ntibashaka families have rejected them kandi batinya kubegera ngo ibembe bitabafata and they are afraid to go bishwe n'inzara they are hungry umukobwa arahagurutse the young girl went amaze gusoma makuru after she read the news aja ikarikuta mu Buhinde and she went to Calcutta yaravuye muri Albania mu Buraya she was coming from Albania Elle avait 19 ans, imyaka 19. And she was just 19 years old. Akese muri baba hinde barwaye ibibembe, famille zatayizirajugu. When she got to the lepers who had been rejected by their families. Yamba imyenda y'ubucakara. She put on clothes. Atangira kuboza. And she started washing. Utufaranga dukerafite. All the money she had. Atangira kubaha igikoma. She gave them some milk. Abantu bamenya makuru. And people learned. Ngo baba bembe bafite ababitaho. That the lepers have people care for them. Birashoboka se. And is it possible? Baza kureba makuru. They went to Leta y'Ubuhinde irabimenye. The nation bamwita izina. And they called her. Yitwaga Teresia. Her name was Teresa. Bose babahindi ibihumbi ibihumbi. And all the batangira kumwita mama. They started calling Mama Teresia. Mother Teresa. Mama Teresia. Mother Teresa. Mama Teresa. Bamubona gafa iriya bakaza biruka bose. They will see her coming from afar. Mama Teresa yaje. And yarafite imyaka yari umwana muto and she was a young girl isi yose makuru atangira kumenyekana and the whole world ubuhindi burabimenya leta India knew about this muri America barabimenya America learned about ifashion news itangira kuja Calcutta and they started sending aid to Calcutta yubaka ibigo bikomeye and she built groups abantu bamukorera imishinga other people came to help her akora ibintu byo gufasha bababembe and she helped those lepers akora ibintu bikomeye cyane she did amazing abantu baratanga people were amazed abantu barumirwa people were shocked baravuga ati uyu si mwene wabo and they said she's not a ni umuzungu yibura she is a white tacho yarabuzi wabo and she's like kubara kubabarana n'ibibembe byacu and she came to help the lepers isi irabimenya the world muri Sweden Stockholm barabimenya in Sweden Stockholm bategura umudari ukomeye and this are prepared a great reward, Nobel called the Nobel Prize barayandika they wrote it baramuhamagaza kwisiyos and the code numuntu wakoze ibintu yes aha rero apotre gitwansa arimo arasobanura umukobwa wagize gutya utaruzwi utari utaramenyekanaga hanyuma aza ku umukobwa utaramenyekanaga
hanyuma aza gufata inzira yerekeza ahantu abantu babaga badafite ubitaho, badafite kirengera, badafite kivurira. Hanyuma agezeyo atangira kuboza, atangira kubafata neza, akaboza, akabasiga amavuta, akabambika. Buke buke Imana iyo genda imuzamura, igenda imuzamura, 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 imuzamura. Mu yandi magambo arashaka kuvuga ngo gira neza wigendere, ineza uzayisanga imbere. Ni wa bya bindi abanyarwanda bavuze bati iyo ugize neza ukigendera, ineza uzayisanga imbere. Nugira nabi, inabi nayo uzayisanga imbere. Rero mu byo dukora byose tugire neza twigendera. Rimwe na rimwe nta buneza rubanda. Umunyarwanda bavuze ngo nta buneza rubanda, ariko mu byo dukora byose kugira neza nabyo ni byiza. Ushobora kugira neza umuntu ejo akazakwitura ahandi, cyangwa se umwana we akazakwitura, bitewe n'impamvu runaka, bitewe n'ibintu runaka byavuzwe, bitewe n'ibintu runaka wakoze, bitewe n'ibintu runaka wabakora igihe runaka. Hari umwana ashobora kukwibuka, umwana w'umuntu yakwibuka igihe runaka kigeze. Wowe ushobora gukora gusa, ntuzakora utegereje ibihembo, wowe jya ukora gusa wigendere. Gukora gusa wigendere. Ibi rero nibyo Apotre Gitwaza yavugaga, avuga ati mu by'ukuri Imana itakuzamuye nta muntu n'umwe wakuzamura. Aharo niho yavugaga ati Imana itakuzamuye nta muntu wakuzamura. Aka kavido turagashyiramo. Rero ni byiza yuko ibyo dukuvuga byose, ibyo dukora byose ni ibintu usanga, ni ibintu tugomba kuba dukura ku mutima wacu, tuvuga ngo tutari ko ejo hazaza bizagenda bite, ejo hazaza biziyandika bite, ejo hazaza niki bizagenda bite. So rero kugira neza ni ikintu usanga ni ikintu cya mbere. Kugira neza kimwe mu bintu byiza bibaho ni ukugira neza, ukagira neza umuntu utitaye ku ngaruka, utitaye ku kintu runaka, utitaye ku byo umuntu yagukoreye, utitaye ku byo umuntu yagukoreye, ahubwo wowe witaye ku kintu runaka, uvuga uti jyewe mu buzima bwanjye bwose, jyewe mu byo mvuga n'ibyo nkora byose mba numva nagira neza. Iyo neza Imana irayizi, buriya nta kintu na kimwe dukora Imana itandika. Aha rero nari mpereye kuri ku magambo Elise yavuze ati itorero ryo mu Rwanda, amadini yo mu Rwanda yivanga na leta. Iyo leta ivuze baravuga ngo ndiyo bwana, ndiyo bwana, ndiyo bwana, ndiyo bwana. Aha navuga ngo ese kugira ngo umuntu afungure itorero cyangwa se ashinge idini cyangwa se itorero mu Rwanda, hari icyo bita stati. Iyi stati iyo yakozwe ijya kunotifishwa kwa noteri mu rwego rw'amategeko. Noneho kugira ngo ubone icyemezo cyitwa collaboration leta gitangwa n'akarere cyangwa se wahereye uhera mu murenge kwanza, umurenge ukagusinyira ko mukorana neza, ugomba kuba uri umuntu waho ngaho umaze iminsi ufite ibyo ukoramo kandi ukora support yo gufasha, hari ibyo wakoze. Kuko muri sitati ugomba kuba ugaragaza ko hari ibyo ugiye kurwanya, hari ibyo ugiye gufasha leta kurwanya ibiyobyabwenge, kwigisha ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana abantu bakava mu busama, bakava mu buraya, abantu batazandura indwara zite, indwara zandura mu bitsina. Ibyo byose ugomba kubigaragaza muri stati yawe. Rero icyo gihe bivuze iki? Bivuze ngo leta ntabwo ushobora kuba kure ya leta, kuko leta ubwayo wayisabye ibyangombwa, kandi leta wayeretse ibyo uzayikorera, wayeretse ibyo uzayifasha. Bimwe mu byo uzayifasha rero harimo gutanga, harimo kwigisha kubana kw'abanyarwanda, harimo ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, harimo kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside yakorewe Abatutsi, harimo ibintu byinshi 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 bitandukanye. Rero urumva icyo gihe leta, akarere kagomba kuguha icyo bita collaboration leta, bashingiye ku mirimo myiza, bashingiye ku bikorwa byawe byiza, bashingiye ku buhamya bwawe bwiza bwaturutse mu murenge, yuko hari ibintu wakoreyeyo, bityo akarere kagomba icyangombwa cyitwa ngo collaboration leta, icyemezo cy'imikorere, icyemezo cy'ubufatanye. Collaboration leta ni uvuga ngo icyemezo cy'ubufatanye. Uyu muntu n'umufatanyabikorwa, n'umufatanyabikorwa w'akarere, n'umufatanyabikorwa mu murenge, uyu muntu ibyo akora byose ni bizima. So urumva rero icyo gihe niyo mpamvu leta izemo Elize, ntabwo wakora ibintu na bimwe leta itarimo ngo bishoboke, kuko urumva ibyangombwa leta ntibitanga. Kandi ibyo ugiye gukora, ugiye gukorera Abanyarwanda, ugiye gukorera leta, ugiye gukora Abanyarwanda. Kandi leta ni iki? Leta n'abaturage. Rero ibyo ukora byose leta igomba kuba ibifiteho uruhare.
ibi rero rimwe na rimwe hari igihe iyo urebye ivugabutumwa hari igihe abantu batekereza ko ivugabutumwa ari ukurwana, ari amakimbirane, ari ukwigaragambya. Buri muntu wese ubundi Bibiliya ni ukubwiriza ubutumwa bwiza, kubwiriza ubutumwa bwiza waba ufite amateka ku by'iyobokamana, ukagaragaza amateka ku byabaye mu by'iyobokamana, ariko noneho ukareba nuvuga ngo amadini n'amatorero ni nk'imitwe ya politiki. Amadini n'amatorero yandikirwa muri RGP, imitwe ya politiki nayo amashyaka yandikirwa muri RGP. Rero anuvuga ngo itegeko rigenga imitwe ya politiki ni naryo tegeko rigenga imiryango y'ivugabutumwa cyangwa se ama ONG. Rero ntushobora kuba kure ya leta, ntushobora kuba kure y'ibyemezo bya leta, kandi ibyo ugiye gukora ugiye kubikorera bene gihugu bagenzurwa n'aya mategeko, bagenzurwa n'itegeko nshinga ry'icyo gihugu. Niyo mpamvu rero Pawulo yaravuze Pawulo yaravuze mu gitabo cy'Abaromani ngo nta mutwara utwarira inkota ubusa. Nuvuga ngo iyo amadini cyangwa amatorero yanze kwishyura ibintu byayo ku murongo ngo babishyire ku murongo, babiringanize, babigire neza, bumvikane, iyo hajemo amakimbirane rero niho uzasanga leta yamaze kwinjiramo, kubera ko yaje gukiza ibibazo abakristo banze kwikiriza, yaje gukiza ibibazo komite nyobozi y'itorero yananiye gukura ibyo bibazo mu nzira. Aho rero niho uzasanga leta yarinjiye muri ibyo bintu. Njye niko mbitekereza, ndumva ariko mbitekereza n'abamfiteho kanosiyo. Hanyuma mu by'ukuri umerewe nabi cyane kurya abakozi b'Imana, kurya kugira ngo abone icyo kurya ni ikibazo gikomeye. Ibaze aho umuntu mu by'ukuri twagezeyo tujye kumusura dusanga atetse icyo bita amapfizi. Amapfizi abanyarwanda bamwe ba kera bakuze barabyumva, ariko kubibwira abana b'iyi minsi ntabwo bo babishyikira. Amapfizi ni ikintu cyitwa ni ibintu by'amateke, ni ibitsinsi by'amateke, ibitsinsi by'amateke akabishyira akabyiriza ku ziko, babishyize mu nkono y'inyarwanda bakabyiriza babicaniriye, bakarara babicaniriye. Joseph niko yitwa. Ibindi Imana ibahe umugisha. Murakoze. Hari amateke bita y'amazungu, ariko bene data ntabwo ari uwo muhamagaro nahamagawe, nubwo mu izina rya Yesu. Ariko uyu mugisha murabasha, nibyo bitumye bikururira kaga. Ariko nubwo bamwemera cyane, nunyakinyoma cyane, ndetse na Mariyamu, dore ko twebwe tuje turi abana ishyari, twumva uyu mugabo urwango kubwigomwa no kugomanwa byabuzuye. Nibyo bitumye bikururira kaga gakomeye. Uyu profete Imana yavuze ngo kuko amaze kubigiwe neza ku buryo mugasinya mwebwe ubwanyu mugasinya kubera ko Uwiteka yashyize imbere zanyu inzira ebyiri n'inshuti z'umusaraba. Dore uyu munsi mbashize imbere umugisha n'umuvumo. Bakozi b'Imana, banyarwandakazi, yemwe ijwi ry'abanyamasengesho, Uwiteka niwe wivugiye ngo imbere zanyu ashyizeho
inzira ebyiri iyo mugisha niyo umuvumo. Au Sénégal, quel bilan des 100 jours du uyu mugabo yitwa Kavuza Nduru, ariko uyu Kavuza Nduru ni umugabo ibyo avuga byose ni ubwesikoro. Urabona yageze kuri Rutayisire aravuga ati Rutayisire nubwo bamwemera ariko ni umuntu ati Rutayisire nubwo bamwemera atari ko ni umubeshi ati ibyo avuga ntabwo ari ukuri. Ahubwo se wowe wa mugabo we ngo uri Kavuza Nduru ngo bizasobanuka ngo ibiki byose ugenda wihimbahimba amazina urwanya leta y'u Rwanda urwanya abakozi b'Imana bo mu Rwanda wageze kuri Aposto Minyoni urakubita ugeze kuri Adepero urakubita ugeze kuri Aposto Gitwaza urakubita abakozi b'Imana benshi warahondaguye urahondanya wafashe imitwe urahondanya aha navuga ngo uyu Kavuza Nduru bizasobanuka niwe mwene wabo na Miravumba kandi ukavuza Nduru mbibutse yigeze gufata ifoto y'umuntu uboshye amaboko wapfuye avuga yuko ari mwene wabo Miravumba wapfuye niba mubyibuka neza ejo bundi mu kwezi kwa kangahe umuvugizi wa Ribu yatangaje yuko uyu Miravumba afunze kandi bizasobanuka uyu nguyu yari yabeshe atangaza yuko mwene wabo yapfuye agaragaza n'amaboko aboshye agaragaza ko mwene yapfuye ngo abantu niba mube hafi ngo basupporting umuryango asize kubera ubusambo n'uburiganya no kubeshya yagira ngo nubwo ngo afite ubusambo afite ubwesikoro esikoro keri uyu bizasobanuka n'umwesikoro arenze kuba umwesikoro ibyo akora byose ibyo avuga byose bitwaza ijambo ry'Imana bashaka kwesikoroka abantu tekereza nawe avuga ngo Rutayisire ngo nubwo abantu bamwemera ngo ariko Imana ntimwemera wowe utima ufite icyo gipimo kivuga yuko Rutayisire Imana itamwemera ufite icyo gipimo kivuga yuko Pasteur Kanoni Rutayisire Imana itamwemera ufite icyo gipimo ufite igipimo kingana iki kigaragaza wowe Kavuza Nduru ko abakozi b'Imana bo mu Rwanda Imana itabemera uti Rutayisire nubwo mumubona nubwo yemewe cyane ntawe Rutayisire Imana imwemera Pasteur Rutayisire ntiyemewe nubwo mumubone cyane abantu bamwemera kubera iki wowe niwe ufite igipimo gipima ko Rutayisire Imana imwemera cyangwa utamwemera wageze kuri Aposto Minyoni ukubita hasi umwita amazina ngo niba ari ingurube niba ari ibiki ugera kuri Aposto Gitwaza umwita amazina ukubita hasi umwita nk'ibyo ugera kuri Adepero ukubita hasi ugera kuri Bantambara Satadu ukubita hasi ugera ku bakozi b'Imana batandukanye ukubita hasi ubundi wowe bizasobanuka kandi twajya kukubona tukakubona mu bwesikoro tukakubona mu butekamutwe tukakubona ubeshya ko ubeshyaga ngo mwene wanyu Miravumba yarapfuye ngo baramwishe ko bavuga ngo Leta y'u Rwanda yaramufashe yamwica ejo bundi umuvugizi wari muri yavuze ko afunze yatubwizanya ukuri ubu koko muzabeshya mugeze ryari ubu ko wari wabeshye ngo yarapfuye kandi ejo bundi baragutabaje bavuga yuko afunze bitewe n'ibigambo mwageraga mutangaza mwesikoroka abantu bati ndi Rusizi ohereza $30,000 by'idolari ibintu bagutabyemo bitabye hanaha ukahava buki ndi Burundi batohereza amafaranga n'aya ndi Tanzania aho bitazabukora mumwohereze ndi muri Kenya ndi Bugande ndi mu Ruhengeri ibintu nk'ibyo bizasobanuka wowe ngo uri Kavuza Nduru tujye tubwizanya ukuri ubu ko wari washibeshye ngo mwene wanyu yarapfuye ejo bundi ba ribi gatangaza yuko afunze kubera ubwambuzi bunareze kwitwa ubushukana kubera imitwe yagiye atekera abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga b'abadiaspora ababwira yuko ngo hari ibintu bitabye agiye kubitaburura mu mahanga ngo mugiye kubitaburura Kongo mugiye kubitaburura Burundi mutaburura muri Kenya mutaburura Tanzania mugataburura za Bugesera za he n'andi kubera ubwambuzi bushukana burenze no kwitwa ubwambuzi bushukana onge rukubwira abantu ngaho noneho tangaza ko mwene wanyu none hariwe igihe abo babwiye ko yapfuye onge rubabwiye ko mwene wanyu ariho urabyibuka utangaza ufata amaboko aboheye inyuma umuntu upfuye ukagaragaza ubesha ngo ni mwene wanyu hari n'ukuntu wabitekanitse ku ifoto ntabwo ibyo bintu ari byo ntabwo ibyo bintu ari byo Miravumba rwose nako bizasobanuka Kavuza Nduru ntabwo ari byiza kwibeshyera
no kubeshera mwene wanyu no kubeshera umuryango no kubeshera imana uvuga ibintu bizima uvuga uti ibintu bicukumbuye bifite fati ukora inkuru zicukumbuye ujureka kubesha besha uza utwikira ibintu biraho gutyo gusa ubesha ntabwo ari byiza ubuse iyo ubeshe ukabeshera kuri kamera ejo mu gitondo bikagaruka kuri kamera ukavuguruzwa koko ibyo bintu ubona nibyo ya reka rero tubashimire mwese tubabwire ngo abari badukurikiranye ubona karakanyuzemo nari ntanjye nivugira ibindi ku byo Elize yavuze ariko nari ngeze kuri bizasobanuka ariwe kavuza nduru nsanga rwose ibintu yatangaje ntabwo ari byo yari yarabeshye ngo mwene wabo Miravumba yarapfuye kandi Miravumba arahari umuvugizi wa Ribu Dr. Murangira Beats yari yarabitangaje reka bikumvishe bintu byo kujya ubeshya rimwe na rimwe wagira ngo baguha abadiaspora baguha amafaranga hanyuma wirire numara kurya ubeshya ngo kisha nyuma nuko hagomba kubaho ituro ryo kumusengera kandi ntabwo ari ituro iyo bavuze ituro wenda ugira ngo riba ryoroheje ndaza kubaho urugero muri umirwa wenda urugero rwa mbere ngira ngo hari umuntu muzi witwa Uwimana Florian wari uzwi ku izina rya Miravumba yari afite YouTube channel yitwa Busafi na bizasobanuka muzizi ubu ngubu yarafashwe arafungwa ubu nawe kubera ibi bintu nyine mucisha kuri YouTube namwe ndaza kubagenera ubutumwa muze kudufasha kuko muri mu bantu bamamaza ibi bintu ba mbere pe murabyamamaza muri make murabafatanya cyaha bamwe muri mwe si mwese bamwe muri mwe murabafatanya cyaha kwamamaza ibi bintu ubu ngubu wakoreshaga YouTube channel izo navuze za Busafi na za bizasobanuka ndetse na Isaro Isaro TV ese ntabaje hanyuma aza kumenyana n'umuntu wo mu gihugu cy'u Burayi amusaba ngo musengere undi nawe ati ndagusengera pe ngo arebyeho ngo abona ko bamuzinze ngo bamuzingiye mu biyaga bigari hano mu bihugu bidukikije byose bikikije u Rwanda amuhereza $20,000 by'amadolari arayimwoherereza $20,000 by'amadolari ubwo yari amubwiye ngo iki ngo natayatanga azapfa bitarenze ukwezi kwa 12 2023 ubwo yamutwaye ate yamubwiraga ko ngo yabibonye ko ngo abamuzinze bamuzingiye mu gihugu kimwe sinshaka kugira icyo avuga akavuga icy'amajyepfo y'u Rwanda akagera ku mupaka yagera ku mupaka agashaka ukuntu yafata nimero yaho ngaho akamuhamagara akamubwira ati jyewe nabonye ahantu bakuzingiye ati nari maze kubibona ubwo akafotora amafoto y'amagufa y'imbwa cyangwa y'iki cyangwa yaheha akamwohereza n'ibyo ya downloadinga kuri wa ati ngaha ati nari maze kubibona ati none bagiye ba nyirabyo bahise bamfata rero ohereza amafaranga kugira ngo bandekure ubone intsinzi mwabyumviye rero uyu yari umuvugizi wa Ribu Dr. Murangira Beats yari aho yasobanuraga ku bya Miravumba ndetse na mwene wabo bizasobanuka kavuza nduru so urumva wowe wabesha kuvuga ngo bamufashe bamuboshye bamufungiye n'umwari muri kumwe ngo yapfuye ngo yagize gutenga ibintu nk'ibyo ubuse koko abumvise waratangaje izo nkuru mu kwezi kwa mbere ko mwene wanyu yapfuye none arafunze kandi wumvise ibyo afungiye abantu bagukurikirana bagukure y'amaso rwose uri umwesikoro uri umutekamutwe ibyawe ntabwo bisobanutse uro icya mbere wirirwa wangisha abanyarwanda igihugu cyabo wirirwa wigisha inyigisho z'amacakubiri ku banyarwanda zangisha abaturage ubuyobozi ibyo ukora byose mbese mu yandi magambo ukora ibintu by'ubwiyahuzi utazi ko
ari ntabwo ari ibintu byiza rero ubukwe gukora ibintu byiza ubukwe kuvuga ibintu byiza rimwe na rimwe gucikwa niyo wanacikwa ntiwacika ntiwacikwa wigisha abanyarwanda kwanga igihugu cyabo ntiwacikwa ubwira abanyarwanda ngo abashumba banaba ni ingurube abandi ngo ni ubunyamasyo ntabwo ari byo rero nshuti bakunze mwari mukurikiranye ikaze TV Rwanda ndabashimiye aka video muraza kukabona turagatangiza mu kiganiro ibyo uyu bizasobanuka ngo nikavuza nuru yigisha abantu ntabwo ari byiza abangisha ubuyobozi nyirango mwabyiboneye namwe ubwanyu mwabyiboneye namwe ubwanyu uburyo ibyabavuga murumva ko ntabwo ari byiza kuko ni ibintu bidasobanutse rero ngirango mwabyiboneye dore urabona ibi do iki ni ikiganiro cyatambutse tuba turimo turabereka kugira ngo mumenye yuko ibyo tubabwira ari ukuri so rero mwese tubabwire ngo nakagaruka ahasigaye mukore subscribe like na comment tubabwire ngo Imana ibarinde asigaye yari Claude Niyonzima mwari kumwe na tani kuri kamera ciao ciao.